kuvuga kubiyobyabwenge, reka mvuge nemye kubiyobyabwenge, kuko ari byo byica ubuzima bwacu cyangwa iterambere. Nta mwana n'umwe wemerewe kunywa ibiyobyabwenge byamwangiriza ubuzima. Kanyanga n'urumogi, eroyine mayirungi, inzoga z'inkorano n'ibindi biyobyabwenge byica ubuzima bwacu. Dushaka ababinywa cyangwa ababicuruza tubashyikirize polisi ibahe ibihano bibakwiye. Ingaruka z'ibiyobyabwenge byica ubuzima, bigatera ubukene, amakimbirane mu ngo, bigasenya umuco nyarwanda. Mwakwe nk'urubyiruko tubirwanye, kuko ari twe Rwanda rw'ejo. Dusabe Imana Nyagasani iturinde ibiyobyabwenge.